nasomaga ahantu n'umuntu wenda ari na hano wari wanditse avuga ukuntu ibintu bibabaje mu gihe kimwe yatashye ubukwe bw'abana batoya bacu nk'aba batatu, amakwe atatu. Igihe kimwe hatarashira umwaka abo bana bose bari batanye. Nabisomye ejo bundi kandi ngira ngo ukuntu yabivuze umuntu wabivugaga nibyo, ariko ubwo yavuze batatu, ushobora kuba bari na 30 ahubwo. Bana barashakanye, ababyeyi babo barabashyingiye, ndetse babafashije no barabubakiye, babahaye, basangiye ibyo bafite. Abantu babiri bananirwa kubana bato. Ari abantu benshi bashyize hamwe ukaba ariko babiri erega abantu baranihanganirana. Icyaha umuntu aba yakoze abantu babiri, umwe muri bo yaba yakoze gituma amubwira ati sinkigushaka mvira, ni iki? Haba habaye iki? Ariko niba cyanabaye kirashoboka ko cyaba gihari, ariko se abantu ntibarebana mu maso bakaganira bakavuga ati ibi bintu ntukwiriye, ntuzasubire. Ndetse n'ejo yasubira bakavuga ariko ubushize kambwa ati bityo. Ariko se urava aho ugiye handi udasanga ibibazo nk'ibyo? Wenda kuri busange ibiri hanyuma ibibi kurusha aho ngaho. Ariko well, that's the simple logic of it. Ariko behind it, tekereza ingaruka iyo babaye ku couples ebyiri, eshatu, enye, eshanu, 10 zingahe mu gihe kimwe. Erega ubu igihugu cyarangiye, cyahaguye. Igihugu noneho avuga kirahagwa. Ariko these are things that are manageable. Ntabwo ari ibintu hanyuma se ariko niba mwemera Imana, mwemera n'amasengesho, byo mwabisengeye da, mwakwicaye mukabisengera mukabishakamo igisubizo mukacyubona. Niba mutabeshye koko, niba ibyo mutwigisha, ibyo tuvuga, niba namwe mubyemera, cyangwa aho twagiye buri gitondo buri mugoroba dukurikiye inyigisho, izo nyigisho zikuviramo iki udashobora gukoresha kugira ngo urenge uwo mujinya, iyo nabi, cyangwa kugirana nabi? Ni iki? Ubundi
uvana iki niba udashobora kubikoresha kugira ngo so that you bring harmony in the family and in the end the nation needs to be in harmony. Ibyo rero bijyanye n'uburemere twikorera buri muntu wese, every individual should find themselves carrying this burden, but which they should use to get good results. Umva ngufitiye amakuru meza cyane kandi ashimishije. Ngwino muri iFix Technology Limited maze tuguhe product zose za Apple waba ukeneye, harimo machine, telefone, amasaha n'ibindi byose. Uretse kubiguhera ku giciro cyiza, muri iFix tuzakugira inama nziza zo kubyitaho, kandi nibinahura n'ikibazo tuzagufasha byoroshye kubisana. N'ibindi bikoresho byose electronique ukeneye biri hanze y'igihugu tugufasha kubitumiza maze bikakugeraho mu buryo bworoshye. Ibijyanye na CCTV cameras ku mutekano wawe, aho ukorera cyangwa se aho utuye, ibi nabyo tuzabigukorera mu buryo bworoshye. Tugurisha imodoka ndetse tunagufasha kuba zakugeraho uri hose byihuse. Dusure kuri wa eshatu /ifix/ra na wa